Ndashaka impinduka, ndashaka impinduka, so I can be okay, so I can be okay. Hakaza iminsi y'umunezero, I can make you stay, so I can make you stay, so I can make you stay. Ndashaka impinduka, ubuzima burarya, umutima ntutuza. Ndashaka impinduka ngo mbone bucya, amarira arashoka, ibitotsi simbibona, nanjye umutima urababaye. Ndashaka impinduka, ndashaka impinduka, so I can be okay, so I can be okay. Si Mana yanjye koko! Kubera icyo abantu nkunze ntakunda kubagumana mu buzima bwanjye koko? Mana, ahubwo ibidafite umumaro, ibiki, Mana yanjye, ibibazo akaba ari ibyo mporana, akaba ari ibyo mporana mu buzima bwanjye, akaba ari byo bihora bingeraho, bikora iki? Mana, sinzi pe! Gusa ujye ukomeza unyorohereze mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Ko mba numva biri kwanga pe! Mana, jya umfasha pe, jya umfasha mu buzima bwanjye, umfashe umbe iruhande pe, kuko njye mba numva ubwanjye byancanze, byancanze pe, byancanze. Ubuzima sinjye nabuhisemo, nkeneye urukundo rwa kivandimwe, dore na data na mama nigize unyanga, ni wowe nsigaranye. Ndashaka impinduka, ndashaka impinduka, so I can be okay, so I can be okay. Hakaza iminsi y'umunezero. Anita, mu makuru se? Ni meza. Umeze neza? Meze neza. Usigaye ubaye se ko ntakikubona muri iki kigo? Shamba mu kigo ahubwo yo warabuze kuje Sha, kuvugisha. Wariburishije gusa nyine nari nkukumbuye. Birantunguye igihe cyose umaze utamvugisha, ukomeza umbeshya ngo narabuze, ngo simari iki n'iki, kandi ndahari nta n'umuntu uhari nkanjye. Duheruka guhura abo, duheruka guhura. Ahubwo wowe sinzi ibintu usigaye wugiyemo. Duheruka yumva mugiye mu bintu byinshi, ufite ibintu byinshi bisigaye bintera stress muri iki kigo. Nk'ubu nyine hari agaserivisi ushaka gusaba koroshye pe. Kandi Ntabwo bigoranye. Mbwira twumve. Sinzi umwana witwa Diara niba umuzi. Eh, kariya kana Simuzi? keza ndakazi. Mushyashya, niba ari mushyashya simbizi, nyine njye mumenya. Ndamuzi, njyamubona mu Nyine umwana uba muri iki kigo arambangamira cyane, ndashaka kumwirukanisha, nabuze uko mwirukanishi. Wamfashije? Mbabarira, ibyo bintu ntibishiremo. Ese ubundi kankuze, uriya mwana agutwaye iki? Waretse umwana Nyine w'abantu? hari ibintu byinshi mba nshaka kwikorera akambangamira, njye ndashaka kumwirukanisha. Wamuretse. Bimfasha. Ese ushaka kwigira nawe Yesu? Mbabarira. Jya kujya nawe Ibyo bintu Yesu. ntabwo mbirimo. Man, uriya mwana ntacyo ntwaye, ntacyo ambangamiye. Mfasha bwa nyuma basi, mfasha bwa nyuma, situri inshuti. Reka Turi inshuti njye mbwire. nawe. Turi inshuti, sibyo? Turi inshuti, ariko Diera ubundi agutwaye iki? Wakina izawe nawe agakina ize ukamuha. Atarakubangamira wabibwirwa n'iki se? None reka nkubwire, niyo yaba akubangamiye wamuretse akaba mu kigo nawe ukakibamo? Urashaka kwirukanisha undi mwana? Ndashaka kumwirukanisha. Sha, mbabarira Deni, ibyo bintu ntabwo Nta kintu mbirimo. na kimwe nakora ati ngo kijye kuri gahunda nkimubona muri iki Ntabwo kigo. ibyo bintu birimo. Diera nta kintu atwaye. Wamfashije. Waretse undi mwana? Ese Uriya mwana ntashatse nuko mba mbona kwigira Yesu? yitonda, ahubwo wowe wasanga ari Ntashatse nawe kwigira umuteye. Yesu? Ntabwo ari ukwigira Yesu, ahubwo wowe wikishyira mu bibazo. Waretse undi mwana? Ushaka kumwirukanisha yagutwaye iki? Wamuretse? Utaraganira ntabwo wamenya nyine uburyo ateye. Wari waganira nawe? Wamuretse se? Muraziranye? Diera agutwaye iki? Njyewe man mubona mu kigo mbona nta n'icyo atwaye. Ko nari Yeah, umwana. of course mubona mu kigo, bivuze neza mubona mu kigo. Kiniza. Namara kukubangamira uzabibona. Shangira uriya mwana ndi kubona Noneho namugisha. nawe ndabona muhuje imico, nawe wigize Yesu nk'uko nawe ameze. Ahubwo Of course, nimba ndashaka turi kunyumva. ahubwo ni n'umwana mwiza, ni Ntabwo ushaka umwana kunyumva? mwiza. Sha, ntabwo nagufasha muri ibyo, njye ibyo ntabwo mbirimo. Sha Nikita, nawe uranyiyereza. Maze kubona ko muri iki kigo nta nshuti Reka nyigira. nkubwire nawe. Muri iki kigo nta nshuti Nyine reka nyigira. nkubwire, banza wumve. Nta kintu ngiye yanwaye, sibyo? Ntabwo ambangamira, icyo cyo ni icya mbere. Nta bintu bimuzi se najya kwirukanisha umwana w'abandi muzizi iki? Wowe Kuko gusa kubangamiye njye nyine mwirukanisha. Nzajya nkubwira ibyo unkorera umfasha. Ntabwo mbirimo ibyo. Nikita, wambabariye. Ntabwo mbirimo. Wigize Ni resi ukuri. nawe rero. Mbabarira unyumve, undi mwana nta kintu yantwaye, sibyo? Nta kintu yantwaye pe. Kandi nawe Imana ndabizi, ni bya bintu byawe byo kwiyenza, ndabizi neza ko nta kintu yagutwaye. Ntabwo nyiyenza, nsigaye ndi umwana mwiza, sinzi utabibona. Kubona nyiri muri iki kigo term ikaba irangiye batanyirukana, nsigaye ndi umwana mwiza pe. Ibyo ngibyo basi mureke ubeho nkaho utamuzi, basi ubeho nkaho Yewe, utamuzi. nsanze hano rigaga ndegera, nta kundi ubwo nyine niba nawe wanze kumufasha, ubwo nta nshuti nyigira muri iki kigo. Ni ukuri nta kintu nagufasha. Giho, bimeze bite gusinziriza isaha noneho no muri classe? Ntabwo meze neza. Byagenze bite se? Ntabwo mbizi, ntabwo meze neza nyine. Ariko bari abakobwa baranze bakubaye ishami kweli. Bakoze iki se? Eh? Bakoze iki? Ubu ndabizi nibo mwashwanye batuma uza kuryama. Ntabwo meze neza ahubwo. Ese nyobeye ko muhora mushwana, baza bakundegera. Ese ubundi reka nkubaze. Mbaza vuba. Ku byo nagusabye bigeze he ubitekereza? Ntabwo nakubwiye, wambabariye ko ntabwo meze neza, wivugisha amagambo menshi. Harabura iki se? Iki se? Urabura iki ku buryo nyine utambwira ngo mbikemure? Uzi icyo nshaka? Urakizi? Ntabwo nyizi. Njyewe nshaka ko umvira mu buzima, nicyo nyine, nicyo cyangwa amahoro, umvire mu buzima pe. Ntabwo biri bukunde. At least mfasha umbabarire. Ihangane. Umwana Ahubwo umwe. Uve umve impande unigenge. Basi nimara kubona umwana nzakora ibyo ushaka. Ati ntabwo meze neza, wava hano ukagenda. Igihozo ndamukorera iki? Ase wagabanyije no kuryama basi? Waretse kunkoraho. Ubwo uzi kuryama ibibazo uri kwiteza? Ndetse kuba ndyamye birakureba? Ese ubundi Diyari ari hehera ko mutajya musigana? Ibyo ntabwo Izi saha ko muba muri Genda kumwe mushakishe muzi- ibyo kumushakisha mubimumbaza, ntabwo Ari mbizi. kumwe na bwa busore. Ibyo se ndabizi ko akazi kawe ni akanjye? Genda umushake. Ariko umuhe gasopo, umubwire uti Umuhe gasopo? Animateur mu bantu Genda bamenyera. umwishakishe, umwibwirire. Njye ntabwo mfite umwanya wo kugenda nshakisha umuntu ngiye kumuha agasopo. Nkubwize ukuri, niba uri inshuti nawe umugire inama, naho ubundi wowe ibintu nakubwiye ubitekerezo ubishyire mu mutwe, kuko nta nshuti, nta mama wawe, nta papa wawe uri hano. Vuga n'uruhurekere. Umenye ko uri imfubyi, kandi imfubyi yumvira mu rusaku, uri kunyumva? Ah, maze ninaguhunga wowe nta n'ukuri. Ryama, ryama, nta kintu. Genda nyine. Nyine urupapuro yanyandikiye nararubonye. Kambwira akantu nyine, ngiye ikintu umbwira. Ubundi kuki witwara nk'aho dukundana? Njye nawe turakundana? Ntabwo dukundana. Ibintu byose uba wipanitse man, wigize nk'aho dukundana. Undi akamubwira sibyo, njye nawe turi inshuti, sibyo? Ariko ibintu byose uba wigize si uba wabipanitse man, wigize nk'aho dukundana. Ntabwo dukundana, sibyo? Turi inshuti. Kandi ikindi na bikorane dukundana, uri kubyumva? Rero sinzi impamvu niba uri waguteye ubwoba gusa nyine ukomeza kwitwa nk'aho dukundana, ibintu wabigize ibintu bya man. Ntabwo dukundana nk'uko nakundana na Binko, nawe ntabwo dukundana, turi inshuti. Kandi ikintu sinzi impamvu Binko anagutera ubwoba man, uri umwana, umuntu aza agatera ubwoba. Uretse gato nkubwire, njyewe. Kuba byaragenze kuriya cyangwa se kuba bimeze kuriya, umbwira ngo njyewe nitwara nk'aho dukundana. Ya, njyewe muri njyewe nari narakwakiriye nk'inshuti yanjye, ariko nyuma yo kubona ko kuba inshuti yawe hari icyo bisaba cyangwa se hari izindi mbaraga biteza z'akavuyo, njyewe nahisemo kubiparika, ndavuga reka tubikore. Sinzi impamvu rero ukirimo urashaka kugarura iyo ngingo kandi yararangiye. Reka mbwire ikintu kimwe. Usiko nje gusanga uri umwana, man, ni gute umuntu aza akagutera ubwoba, uri kumva, akaza akakubikamo ikintu cy'icyo agatuma reka kuvugana n'inshuti yawe? Ku zihe mpamvu umuntu atuma tureka kuvugana? Man, ikintu kimwe nanakubwira, nta bintu birenze dupanga, bro. Si dukundana kugeza akagutera ubwoba. Ese kuki udashaka kwakira ukuri kuvuye kuri njye, ugashaka kumva ibyo akubwira? Namubwira ngo umuntu ntabwo mukundana, agufuhira bigeze hariya. Icyiza ni uko nawe ubyivuge, ni uko umfuhiranye. Imana, ntabwo dukundana. Si n'ukuri kumva yawanze kukwakira. Uzi ko uri umwana? Ubu yaraje arakwifatira, bro, agutera ubwoba, nawe urabyemera, man. Oya, ikintu nyine mba nshaka kukumvisha ni kimwe. Njye ntabwo mba nshaka kugira umuntu n'umwe nshwana nawe. Si ubibona ko nyiri mushyashya se? Njye ndacyari mushya muri kino kigo, ukwezi kumwe cyangwa abiri mpamaze. Ntabwo nyine ndi wa muntu ushaka guhita ntangira kwivanga mu bibazo ntazi ko byatangiye, ntazi n'uko bi Mana, kuba nakwegereye bigatuma umuntu tutwandagazanya mu bana. Cyaza uri umwana mu mutwe. Reka mbwiye ukuntu uri umwana mu mutwe. Ni gute umuntu aza akakubwira ibintu yishakiye neza? Ukuri sinjye kuvuyeho, sinjye bikwibwiriye. Okay, sawa, ngaho mbwira muri iki tujye dukomeza tuvugane, tugende twongere turwanire mu bana. Se izihe mpamvu zo kurwana? Ariko mufite izihe mpamvu zo kurwana? Okay, wigeze ubona se njyewe mfata umwanya wanjye ngo mvuge ngo ngiye kurwana na Bingo, cyangwa aho duhuriye we niwe bihera? Reka nkubwire, man, nayo yigira bizarangira, ariko ibyo ntabwo ari ibintu byagakwiye gutuma tureka kuvugana, man. Ya, nibirangira tuzakomezanya ntariba, ariko njyewe ntabwo ncwana n'umuntu. Uzakomeza kwitwara nk'aho uri mushyashya, ubushyashya buzakugumamo, man. Umuntu azakomeza gutera ubwoba, nawe uva ubyemere, man. Sha, njyewe nyine tu ntabwo nkunda guserera n'abantu cyane. Ariko Vani, kuki buri gihe deal zose mbona zigukiniye, ukagenda, abantu bose mbona guhuje nabo ukigendera? Abantu bose bahuje nabo. Kuki nta kintu ujya umarira njyewe? Nanjye ndicuza pe, nkimara se nkumara ibiki? Wicuza? Wicuza iki, Vani? Wicuza iki? Nanjye ndicuza buriya bintu twakoze. Ariko uzi ko uri ubwana mu mutwe. Ntabwo ari ubwana mu mutwe. Ni ubwana. Ni biriya bintu ndabyicuza buri munsi, nta kintu tugira ibintu byunguka. Nkoshye, nkoshye se, nkoshye, hari ikibazo ufite? Ndagifite. Ikihe? Ndicuza. Uricuza? Kwicuza, uzi ko kwicuza ari icyaha cyangwa ntabwo? Twumvikane. Ndicuza. Ntabwo nari mbizi. Nzabisubiramo niki? Nicuza impamvu namenyanye nawe. Yes. Bane, wirya mu mutwe nawe. Mu bantu bose muri iki kigo bambangamira wizamo, ndakwinginze. Ahubwo nawe urambangamiye. Yigo. Cyane ariko. Siko ndi kumva naguha urushyi. Ubwo ngo se ufite amaboko angahe? Abiri se abiri? Biriya bintu wanjyanyemo ndicuza, aranyeheje. Abantu bo muri iki gihe, buriya twabyita iki? Wambwira ngo ni byiza, biriya bintu ndabyicuza. Uricuza iki se? Cyane, ndicuza. Si ukicuza imbere yanjye, ujye ujya kwicuriza abandi. Ntareba no kunsakuriza unsaba inyungu. Bikaye. Nzabisubiramo. Uzarorere. Mbese mba nagushyizemo ikiziriko. Cyane. Ntabwo nari mbizi ko uri akabebe, nabona uri umuntu mukuru. Ariko biriya kabisa. Ese rero reka mbwire, si uri inshuti na Bingo? Turi inshuti. Reka mbwire, uriya muhungu agenda aho, sibyo? Kandi njyewe ntabwo ndi intama bagenda nkituriza, uri kumva? Se Bingo si chéri wawe? Chéri wanjye wa hehe? Njyewe nawe si ureba? Icyo ni cyo gituma nanjye nzamwereka, kandi nabonye hari akandi kana gashyashya yifata asigaye atereta. Nawe warafuye? Ntabwo nafushye, ahubwo ngiye kumwereka ko nanjye, sibyo? Si umbona? Ngiye kumwereka ko nanjye nta mahoro azabona uko nanjye nzakomeza na nzakomeza. Bikore mukundana kandi Mukundana wamukundaga. nawe njyewe mukunda. Waramukundaga. Njyewe mukunda. Niba utamukunda se ko numva uri kumufuhira gutyo? Ntabwo ndi kumufuhira. Ngo Man, akandi ahora kana. ngenda, reka mbwira, ahora ngenda, sibyo? Ibaze ko wari uzi ko tugikundana kandi tudakundana. Niyo mpamvu nanjye ngiye kumvisha kariya kana yuko batagomba gukundana, kuko man angendaho kandi njye ntabwo nzamwihanganira. Ese ikibazo ufite ni ikihe hagati aho? Ahora ngendaho, ese ntabwo ujya ubibona? Kumvisha uwo mwana ko batagomba gukundana. Ego, nanjye ngiye Kugira ngo kumubuza amahoro. mukomeze. Nanjye Ese? ngiye kumakinga sure yuko mu kigo atazakibamo amahoro nk'uko nanjye yari yarayambujije. Mwene data, Bingo yagorwa. Atagorwa, si inshuti yawe, ahubwo ni Twumvikane, twumvikane, sibyo? Ubu ni ubwa mbere nari mbigiye, kuki ubundi bunyushye? Ahubwo ubwo nkubwire, ibintu birakwinjiriza. Ubayeho neza mu kigo, ujya muri kantine uko Mbayeho neza. ushaka. Nicuza. Wicuza ibyo? Ntabwo wakumva ukuntu mba meze muri njye, sawa? Ese ubundi hari ikibazo wagize mu buzima bwawe se? Wicuza gusa. Ndagifite, kandi kamubwire ko twumvikane, sibyo? Njyewe ujya muri biriya bintu utazongera kubingaruramo guhera uno munsi. Sawa, bivuyemo, sinzongera. Suzongere no kubigarukamo cyane. Kuko ntabwo umuntu nkawe abandi basisita mujya mujyana, njye nyibagirwe. Mwana, uzi ko ntabizi kuri aka bebe? Nta kibazo, reka mbeko ndi proud yuko ndi akabebe. Yego. Jya ugenda ufate abandi basisita mujyane, sibyo? Guhera uyu munsi, niba bimazemo igihe, njye ni ubwa mbere, sibyo? Ntabwo nari mbizi ko uteye uko. Niko. Ibintu birakwinjiriza, urya neza mu kigo, ubayeho neza. Wabyita iki? Wabyita ibikirego, ubu kwita ubyita ibiki ko ari ibintu bikubeshejeho neza mu kigo? Nari binafashe umwanzuro, sinzabisubiramo. Okay, nta kibazo pe, genda n'ubundi. Niba byari buzatume ndapfa, nzapfe, ntacyo bitwaye. Okay. Nabivuyemo. Nta kibazo chérie, bwagenze bivemo. Gusa nkubwire Vanessa, ikintu ni ikintu kimwe. Mbese uri mwagumye mugakundana nyamara muraberanye? Dukundana nawe, njyewe nkundana na Bingo? Siko uri umusazi, uri umurwayi. Mwana, reka mbwira cyangwa nawe ushaka kubura amahoro, uzagende umugire inama basi ajye atanga amahoro. Iyaba agomba gukunde. Ankunde kwese yagumye se agakunda ako kana, cyaza nako kana ntibizavamo, nabonye yarakifata. Akahe kana se ubundi ko? Gashyashya ko mu kigo nakuzi. Naza kubaza amakuru. Kitwa Kandera, nimba ari Nerisa, nimba ari indi, ni keza pe, ni keza, akana keza. Ubwo ari na mwiza kukurusha. Ni mwiza pe, gusa yaragiye aramwifatira bro, kandi ariko nanjye Bingo aragukunda amaso. Mana, uzi ukuntu anesha umutwe bro. Wasanga kugira ngo ufuhe. Inde kuko ibaze namufuye twe nawe ngize Imana agize ukuntu abanesha umutwe. Aha, ayo ni amaco yo gufuha. Cyangwa uzamugira inama, nimba ashaka amahoro nandeke akomeze ubuzima bwe, nkomeze ubuzima bwanjye. Mureke kuko nawe akomeze. Niba ari ibyo ngibyo akomeza kungendaho, nawe ndamukinisha, ariko uriya mwana ari kwifatira atazamwemera. Nushaka umubwira nimba ashaka amahoro, nimba ashaka amahoro, reka umva mubwire. Nkubwire ikintu cyoroshye, sibyo? Urumva ari gukunda uriya mwana, mureke bagume bakundane, wowe leta Reka kuvira mu mubwire, ikibazo si buzima. uko ari kumukunda, ikibazo ni uko ari gukomeza gukunda nawe pe. Ibyo byo ndabyumva, ariko nanjye akangendaho akomeza Oya, amuza yewe amahoro. Numureka, uri kumva, bagakundana, azahita akuvira mu buzima rero. Mbese mwihorere. N'igihe ari ntamuretse ariko arakomeza akangenda, reka Umva. mubwire. Sawa, nta ndamugira inama, sinamushaka mugira. Umugire inama ndeke. Sawa rero. Sawa, ntari. Nimba ukunda ubuzima bwawe, ushaka kubaho ukaramba, ibi bintu babyumva hanze. Urumva najya kwivamo, njya nkavuga ibyo, ahubwo wowe uzagenda ubivuga ko ndabona mu mutwe tuzabikora. Wimvuga ngiye, kuko ntabwo ndi nkawe. Nanjye sindi wowe, nanjye sindi wowe. Buriya twese dufite iminwa kandi twavuga. Guhera uyu munsi ntabwo mbirimo, kandi ntazabijya hanze nanjye. Se ko numva utangiye ahubwo kundusha umujinya? Oya, nawe kurusha umujinya nyine, nakubwiraga ntabwo nzabigarukamo. Ndabizi ukuntu umeze rega wowe, ndakuzi mu kigo, ntawe utakuzi kugiye kumeza uku do. Nawe ndakuzi burya, nawe ntawe utakuzi, gusa nzabyumva hanze. None umva rero nkubwire, sinzabi mana we, mana yanjye Vanessa, nkabyumva hanze. Niba uzi ubwenge ucunge akanwa kawe. Diera, Diera, wambwira wahagaze ukanyumva, sambwiye ngo nkubwire mu buzima. Diera, mbabarira, mbabarira, ni ukuri kiriya gihe sinzi ikintu nari nabaye. Diera, wanyumvishe ko Kuri ugera kumbwira ngo nkubwire mu buzima se? Diera, urabizi niwe mama hano na papa ngira, wambabariye, wambabariye, please, mbabarira nyumve bazi. Diera, cyageneye nataye umutwe, ibintu byose Ariko uribuka byancanze. amagambo avugiye hariya hantu? Diera, wambabariye. Si uri kumva ari ngewe utajya Mbabarira. ku buryo byambabaza? Diera, niwe muntu ufite muri iki kigo nyumva, mbabarira pe, mbabarira, nyihanganira pe. Giho. Diera, wambabariye, mbabarira, ni ukuri kw'Imana sinzi ibyo ari byanteye, mbabarira pe. Uribuka ririya uzi ririya jambo uburemere rifite, muvire mu buzima? Nyine ndabyumva, ndabyumva, ariko Ujye ku bintu byose ngufashamo. Diera, wambabariye, mbabarira, ni ukuri kw'Imana niwe muntu ufite rega unyumva, niwe muntu umfasha mu bintu byose, mbabarira. Giho, basi nizere ko utazongera kubikora. Ntabwo nzongera, ni ukuri kw'Imana, mbabarira, ntabwo bizongera. Ntabwo bizongera. Ntabwo bizongera. Diera, urakoze. Basi nizere ko utazongera kubikora. Ntabwo nzongera. Ndabyibuka kiriya gihe byarambabaje nabi. Rega nanjye nari nataye umutwe, ntabwo nari nzi ibyo nari ndimo, sinzi nyine, ni kwa kundi mbona nataye umutwe. Wari umaze Ntazi. kuvugana n'andi ubundi? Rero sinanabyibuka pe, ntabwo mbyibuka. Ntabwo wari uvuye kwa animateur buriya? Animateur se ko duhura buri munsi, njye mba nacanganyikiwe buri munsi, buri munsi, buri munsi, kiriya gihe. Igihe ujya umenya ko ndi inshuti yawe kandi ngukunda, sibyo? Nanjye No kumbwira bariya magambo erega arambabaza nanjye. Basi reka nizere ko Mpita nibuka ukuntu witaho, ufata neza, nakubwira uri kumbwira muri ako kanya numva binteye n'agahinda, nkumva ndimo gukorera ubusa. Basi reka nizere ko umbabariye, sibyo? Nta kibazo. Rero ntuzongere kundakarira, birambangamiye. Njyewe ntabwo nzongera mu gihe kizatangira. Urakoze. Ndashaka impinduka, ndashaka impinduka, so I can be okay, so I can be okay. Hakaza iminsi y'umunezero, I can make you stay, so I can make you stay, so I can make you stay. Ndashaka impinduka, ubuzima burarya, umutima ntutuza. Ndashaka impinduka ngo mbone bucya, amarira arashoka, ibitotsi simbibona, nanjye umutima urababaye. Ndashaka impinduka, ndashaka impinduka, so I can be okay, so I can be okay. Hakaza iminsi y'umunezero, I can make you stay, so I can make you stay, so I can make you stay. Ndashaka impinduka, winyanga winsiga mu maga. Ubu buzima sinjye nabuhisemo, nkeneye urukundo rwa kivandimwe, dore na data na mama nigize winyanga, ni wowe nsigaranye. Ndashaka impinduka, ndashaka impinduka, so I can be okay, so I can be okay. Hakaza iminsi y'umunezero, I can make you stay, so I can make you stay, so I can make you stay. Ndashaka impinduka.